Ubuinge Wisdom House. Tugiye kwiga analysis of data, data analysis. Uko wakora analyse y'imibare y'amadata ukoresheje Excel mu buryo bworoshye cyane, uburyo butuma wiga kuri raporo, wiga ku mibare, bigatuma ugerageza gusobanukirwa ikibazo kihari, ugerageza kubishyira mu buryo bwumvikana cyane, bwumvikana vuba, data zawe ukagerageza kuzisobanukirwa neza cyane. Urabona dufite tableau ni ndende, ifite site, ibihugu, program, item description, ibikoresho, ikagira ari amafaranga, urabona ni ndende. Kuyireba gutya ntabwo wapfa gusobanukirwa neza ikibazo kirimo. Gukora data analysis rero ushobora gukoresha uburyo butatu. Uburyo bwa mbere bwa filter, gukoresha iriya filter. Ujya kuri home ukajya kuri sort filter, ukajya kuri filter, iriya filter kuri titre bahita baguha aga fresh ko gusotinga ka filter ko gufiltra. Tuvuga urugero, ushobora gufiltra amadata y'igihugu kimwe ya site imwe unyuze hariya. Ushobora gufiltra iriya igihugu kimwe DRC site imwe ugahita ubona amadata ajyanye n'igihugu kimwe, kuko harimo ibihugu biriya byose. Harimo ibihugu kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bitandatu, ibihugu bitandatu n'amadata yabyo n'ibikoresho byabyo. Ushobora kuvuga ngo reka nige ku madata y'igihugu kimwe, ukanyura hariya. Kujya kwiga ku madata y'igihugu kimwe urumva bitandukanye no kuba waba ufite ya tableau ifite ibihugu byose bitandukanye kandi ku bikoresho byose synthetize. Ushobora gufiltra cyangwa gukoresha filter kuri program, zira program. Urabona dufite program eshatu, urabona twatoranije igihugu kimwe, noneho dushobora no gutoranya program imwe. Tunyura hariya kwa karaga fresh ko kuri program ko gufiltra program, tukitoraniriza iriya programming. Twatangiranye ariya amadolari, twakira ariya amadolari muri ya periode, dukonsoma ariya amadolari, none periode yarangiye dufite ariya. Dushobora guhindura program nayo tukayigaho. Iriya program dufitemo biriya bikoresho. Amafaranga twatangiranye ya biriya bikoresho ntariya kuriya. No kuri ya program dushobora gutekereza kuri ya program yo mu kindi gihugu cyangwa se mu bihugu bibiri, Kenya Rwanda. Reka dutekereze kuri gihugu kimwe, ku gihugu kimwe kiri ya program, ukabitekerezaho, ukagerageza gutekereza kuri aya madata. Excel ifite ibyiza byinshi, ifite ubuhanga bwinshi bwagufasha kwanaliza raporo, bwagufasha mu kazi kawe ka buri munsi, bwagufasha gufata icyemezo kigendeye ku madata wizeho neza atari ugupfa gukora. Ubundi buryo ni ubwo gukoresha pivot. Pivot ushobora gukoresha pivot table cyangwa pivot chart. Ujya gukoresha uburyo bwa pivot, ujya kuri insert, ukirika kuri titre ya tableau, ukajya kuri insert, ukajya kuri pivot table. Tugiye gukoresha pivot table, ukajya kuri pivot table bakakubaza niba ushaka new worksheet, ugakora OK,
bakaguha table imeze kuriye none ukajya gufiltre ukurikije ari ama pivot table field izi fields zigufasha gufiltre icyo ushaka tuvuge site cyangwa site dore program item description amadorari watangiranye received bakaguha tablo imeze kuriye ushobora kuyorganiza neza tablo yawe ugakirikariya ukanyura kuri classic ugakora okay baka kugeza kuri tablo igaragara neza ibye igaragara neza kugira ngo itablo yawe uyirebe neza uyikoreshe titre zayo zitakora moving zitakora muvuma ukazagera hasi titre zayo zita movinga utazibura kugira ngo titre igume igaragara izagume igaragara ujya kuri home ukajya kuri view ukajya kuri sprite tablo turayigenda ariko titre zayo zitavaho ziguma zigaragara urabona total kuri ushobora kubona total ya buri program total y'igihugu cyose ukagenda ubibona bitewe n'icyo ushaka kwigaho icyo ushaka gutekerezaho ushobora kwiga site ugafiltra site na programu imwe Pivot table isintetiza tablo nini irimo amadata menshi ukayagira sintetize ukayagira mu buryo buri muri make buri bien représenté muri make mu buryo bwumvikana cyane bikagufasha kwiga kuri data ukasobanukirwa ikibazo kirimo mu buryo bukoroheye ubundi buryo no buryo gukoresha pivot table tableau chart ujya kuri insert ukajya kuri pivot chart bakubaza niba ushaka gukoresha new worksheet ugakora ok iyi pivot iragufasha cyane gupresenta amadata mu buryo buri bien synthétisé mu buryo bugufi ariko kana presenta tablo chart ga presenta tablo ya y'ibishushanyo bi presenta ya madata mu buryo bigaragara neza nabwo cyane ku buryo tubona ikinini igito mu buryo bugaragara cyane mu buryo bugaragara vuba ugaragara vuba ushobora kunyura hariya ari amashati yawe kugira ngo uyahe forme cyangwa utume agaragara neza mu
mu buryo bworoshye kubitubona Kirami washo bakwigira minini kugira ngaragare cyane ari amashati ushobora kuyaha kara kamushobora kugira yellow kamushobora kugira green kamushobora kugira kagaha ibarushaka ushobora kubiha ibarushaka bitewe n'icyo ushaka kwerekana bitewe n'icyo ushaka kwerekana amashati ushobora kuyaha amabara ushobora kubiha indi form tuvuge nk'amadolari yarahaje gira periode irangiye ikuriye amadolari yakiriwe muri iriya periode ukurikije ibihugu ikuriye DRC niyo ya mbere DRC niyo ya mbere tuvuge amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe kubigereranya ni kuriya bimeze amadolari yakiriwe ku madolari yakoreshejwe amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe ikura byaba bigaragara DRC Rwanda Uganda Burundi Tanzania na Kenya urabona uramutse umenye uko ushobora gupresenta aya madata ukoresheje pivot table byagufasha cyane gukora analyse y'amadata mu buryo bworoshye mu buryo bworoshye Excel ni nziza cyane kuyikoresha wanaliza amadata mu buryo bw'ubuhanga ukanaliza ukoresheje ubwenge kandi ukanaliza amadata mu buryo bwihuse vuba kandi ukayanaliza neza dukoresha ikoranabuhanga kidufashe kunoza akazi kandi dutanga umusaruro mwinshi mu gihe gito ikoranabuhanga ni ryo kudufasha kunoza akazi kadufasha mu iterambere gukora data analysis rero ushobora gukoresha uburyo butatu uburyo bwa mbere bwa filter gukoresha iriya filter ujya kuri home ukajya kuri sort filter ukajya kuri filter iriya filter kuri titre bahita baguha aga fresh
kogu sotinga ka filtra kogu filtra tuvuga urugero ushobora gufiltra amadata y'igihugu kimwe ya site imwe unyuze hariye ushobora gufiltra iriya igihugu kimwe DRC site imwe ugahita ubona amadata ajyanye n'igihugu kimwe kuko harimo ibihugu biriya byose harimo ibihugu kimwe bibiri bitatu bine bitanu bitandatu ibihugu bitandatu n'amadata yabyo n'ibikoresho byabyo ushobora kuvuga ngo reka nige ku madata y'igihugu kimwe ukanyura hari kujya kwiga ku madata y'igihugu kimwe urumva bitandukanye no kuba waba ufite ya tableau ifite ibihugu byose bitandukanye kandi ku bikoresho byose synthetize ushobora gufiltra cyangwa gukoresha filter kuri program zira program urabona dufite program eshatu urabona twatoranije igihugu kimwe noneho dushobora no gutoranya program imwe tunyura hariya kwa karaga fresh ko kuri program ko gufiltra program tukitoraniriza iriya programming twatangiranye ariya amadolari twakira ariya amadolari muri ya periode dukonsoma ariya amadolari none periode yarangiye dufite ariye dushobora guhindura program nayo tukayigaho iriya program dufitemo biriya bikoresho amafaranga twatangiranye ya biriya bikoresho ntariya kuriya none kuri ya program dushobora gutekereza kuri ya program yo mu kindi gihugu cyangwa se mu bihugu bibiri Kenya Rwanda reka dutekereze kuri gihugu kimwe ku gihugu kimwe kiri ya program ukabitekerezaho ukagerageza gutekereza kuri aya madata Excel ifite ibyiza byinshi ifite ubuhanga bwinshi bwagufasha kwanaliza raporo bwagufasha mu kazi kawe ka buri munsi bwagufasha gufata icyemezo kigendeye ku madata wizeho neza atari ugupfa gukora ubundi buryo ni ubwo gukoresha pivot ushobora gukoresha pivot table cyangwa pivot chart ujya gukoresha uburyo bwa pivot ujya kuri insert ukirika kuri titre ya tableau ukajya kuri insert ukajya kuri pivot table tujya gukoresha pivot table ukajya kuri pivot table bakakubaza niba ushaka new worksheet ugakora ok bakaguha tableau imeze kuriya none ukajya gufiltra ukurikije ari ama pivot table field izi fields zigufasha gufiltra icyo ushaka tuvuge dore site cyangwa site dore program item description amadolari watangiranye received bakaguha tableau imeze kuriya ushobora kuyorganiza neza tableau yawe ugaklika hariya ukanyura kuri classic ugakora ok baka kugeza kuri tableau igaragara neza igaragara neza
kugira ngo itablo yawe uyirebe neza uyikoreshe titre zayo zitakora moving zitakora movement ukazagera hasi titre zayo zita movinga utazibura kugira ngo titre igume igaragara izagume igaragara ujya kuri home ukajya kuri view ukajya kuri sprite tablo turayigenda ariko titre zayo zitavaho zirisa siguma zigaragara urabona total kuburyo ushobora kubona total ya buri program total y'igihugu cyose cyose ukagenda ubibona bitewe n'icyo ushaka kwigaho n'icyo ushaka gutekerezaho ushobora kwiga site ugafiltra site na programme imwe pivot table isintetiza tablo nini irimo amadata menshi ikaya ukayagira sintetize ukayagira mu buryo buri muri make buri bien représenté muri make buryo bwumvikana cyane bikagufasha kwiga kuri data ukasobanukirwa ikibazo kirimo mu buryo bukoroheye ubundi buryo no buryo gukoresha pivot table tableau chart ujya kuri insert ukajya kuri pivot chart bakubaza niba ushaka gukoresha new worksheet ugakora ok iyi pivot iragufasha cyane gupresenta amadata mu buryo buri bien synthétisé mu buryo bwa bugufi ariko ukana presenta tableau chart ga presenta tableau ya y'ibishushanyo bi presenta ya amadata mu buryo bigaragara neza nabwo cyane ku buryo tubona ikinini igito mu buryo bugaragara cyane mu buryo bugaragara vuba ushobora kunyura hariya ari amashati yawe kugira ngo uyahe forme cyangwa utume agaragara neza mu buryo bworoshye kuhitubona ndamwe ashobora kwigira minini kugira ngo agaragare cyane ari amashati ashobora kuyaha kara kamushobora kugira yellow kamushobora kugira green kamushobora kukagira kagaha ibarushaka ashobora kubiha ibarushaka bitewe n'icyo ushaka kwerekana tewe n'icyo ushaka kwerekana amashati ushobora kuyaha amabara ushobora kubiha indi form tuvuge nk'amadolari yarahaje gira periode irangiye ikuriye
amadorari yakiriwe muri ya periode ukurikije ibihugu ni kuri DRC niyo ya mbere tuvuge amadorari yakiriwe n'amadorari yakoreshejwe kubigereranya ni kuri ya bimeze amadorari yakiriwe ku madorari yakoreshejwe amadorari yakiriwe n'amadorari yakoreshejwe amadorari yakiriwe n'amadorari yakoreshejwe ikura byaba bigaragara DRC Rwanda Uganda Burundi Tanzania na Kenya urabona uramutse umenye uko ushobora gupresenta ya madata ukoresheje pivot table byagufasha cyane gukora analyse ya madata mu buryo bworoshye mu buryo bworoshye excel ni nziza cyane kuyikoresha wanaliza amadata mu buryo bw'ubuhanga ukanaliza ukoresheje ubwenge kandi ukanaliza amadata mu buryo bwihuse vuba kandi ukayanaliza neza dukoresha ikoranabuhanga kidufashe kunoza akazi kandi dutanga umusaruro mwinshi mu gihe gito mu gihe gito ikoranabuhanga ni ryo kudufasha kunoza akazi kadufasha mu iterambere gukora data analysis rero ushobora gukoresha uburyo butatu uburyo bwa mbere bwa filter gukoresha iriya filter ujya kuri home ukajya kuri sort filter ukajya kuri filter iriya filter kuri titre bahita baguha aga fresh ko gusotinga ka filter ko gufiltra tuvuga urugero ushobora gufiltra amadata y'igihugu kimwe ya site imwe unyuze hariya ubara ku filtra iriya igihugu kimwe DRC sitimye ugahita ubona amadata ajyanye n'igihugu kimwe kuko harimo ibihugu biriya byose harimo ibihugu kimwe bibiri bitatu bine bitanu bitandatu mu bihugu bitandatu n'amadata yabyo n'ibikoresho byabyo ushobora kuvuga ngo reka nige ku madata y'igihugu kimwe ukanyura hari kujya kwiga ku madata y'igihugu kimwe urumva bitandukanye no kuba waba ufite ya tableau ifite ibihugu byose bitandukanye kandi ku bikoresho byose synthetize ushobora gufiltra cyangwa gukoresha filter kuri program zira program urabona dufite program eshatu urabona twatoranije igihugu kimwe noneho dushobora no gutoranya program imwe tunyura hariya kwa karaga fresh ko kuri program ko gufiltra program tukitoranyiriza iriya program imwe twatangiranye ariya amadolari twakira ariya amadolari muri ya periode dukonsoma ariya amadolari none periode yarangiye dufite ariya dushobora guhindura program nayo tukayigaho iriya program dufitemo biriya bikoresho
amafaranga twatangiranye kwa yabira bikoresho ntariya kuriye none kuri ya program dushobora gutekereza kuri ya program yo mu kindi gihugu cyangwa se mu bihugu bibiri Kenya Rwanda reka dutekereze kuri igihugu kimwe ku gihugu kimwe kiri ya program ukabitekerezaho ukagerageza gutekereza kuri aya madata Excel ifite ibyiza byinshi ifite ubuhanga bwinshi bwagufasha kwanaliza raporo bwagufasha mu kazi kawe ka buri munsi bwagufasha gufata icyemezo kigendeye ku madata wizeho neza atari ugupfa gukora Uburundi buryo nubwo gukoresha pivot pivot ushobora gukoresha pivot table cyangwa pivot chart ugiye gukoresha uburyo bwa pivot ujya kuri insert ukirika kuri titre ya table ukajya kuri insert ukajya kuri pivot table tugiye gukoresha pivot table ukajya kuri pivot table bakakubaza niba ushaka new worksheet ugakora ok bakaguha table imeze kuriya none ukajya gufiltra ukurikije ari ama pivot table field izi fields zigufasha gufiltra icyo ushaka tuvuge site cyangwa site dore program item description amadorari watangiranye received bakaguha tablo imeze kuriye ushobora kuyorganiza neza tablo yawe ugaklika hariya ukanyura kuri classic ugakora ok baka kugeza kuri tablo igaragara neza igaragara neza kugira ngo itablo yawe uyirebe neza uyikoreshe titre zayo zitakora moving zitakora movement ukazagera hasi titre zayo zita movinga utazibura kugira ngo titre igume igaragara izagume igaragara ujya kuri home ukajya kuri view ukajya kuri sprite tablo turayigenda ariko titre zayo zitavaho ziguma zigaragara urabona total kuburyo ushobora kubona total ya buri program total y'igihugu cyose ukagenda ubibona bitewe n'icyo ushaka kwigaho n'icyo ushaka gutekerezaho ushobora kwiga site ugafiltra site na programu imwe pivot table isintetiza tablo nini irimo amadata menshi
ikaya ukayagira synthétiser ukayagira mu buryo buri muri make buri bien représenté muri make mu buryo bwumvikana cyane bikagufasha kwiga kuri data ukasobanukirwa ikibazo kirimo mu buryo bukoroheye ubundi buryo mu buryo gukoresha pivot table tableau chart ujya kuri insert ukajya kuri pivot chart bakubaza niba ushaka gukoresha ni worksheet ugakora ok iyi pivot iragufasha cyane upresenta amadata mu buryo buri bien synthétisé mu buryo bwa bugufi ariko ukana presenta tableau chart ga presenta tableau y'ibishushanyo bipresenta y'amadata mu buryo bigaragara neza nabwo cyane ku buryo tubona ikinini igito mu buryo bugaragara cyane mu buryo bugaragara vuba kugaragara vuba ushobora kunyura hariya ari amashati yawe kugira ngo uyahe forme cyangwa utume agaragara neza mu buryo bworoshye kubitubona Ndamwe washobora kwigira minini. Kugira ngaragare cyane. Ari amashati ushobora kuyaha kara. Kamushobora kugira yellow, kamushobora kugira green, kamushobora kugira kagahi barushaka. Ushobora kubiha ibarushaka. Bitewe n'icyo ushaka kwerekana. Ni cyo ushaka kwerekana amashati ushobora kuyaha amabara ushobora kubiha indi form tuvuge nk'amadolari yarahaje gira periode irangiye ikuriye amadolari yakiriwe muri iriya periode ukurikije ibihugu ikuriye DRC niyo ya mbere DRC niyo ya mbere tuvuge amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe kubigereranya ni kuriya bimeze amadolari yakiriwe ku madolari yakoreshejwe amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe ikura byaba bigaragara DRC Rwanda Uganda Burundi Tanzania
akenya urabona uramutse umenye uko ushobora gupresenta ya madata ukoresheje pivot table byagufasha cyane gukora analyse ya madata mu buryo bworoshye Excel ni nziza cyane kuyikoresha wanaliza amadata mu buryo bw'ubuhanga ukanaliza ukoresheje ubwenge kandi ukanaliza amadata mu buryo bwihuse vuba kandi ukayanaliza neza dukoresha ikoranabuhanga kidufashe kunoza akazi kandi dutanga umusaruro mwinshi mu gihe gito ikoranabuhanga ni ryo kudufasha kunoza akazi kadufasha mu iterambere gukora data analysis rero ushobora gukoresha uburyo butatu uburyo bwa mbere bwa filter gukoresha iriya filter ujya kuri home ukajya kuri sort filter ukajya kuri filter iriya filter kuri titre bahita baguha aga fresh ko gusotinga ka filter ko gufiltra tuvuga urugero ushobora gufiltra amadata y'igihugu kimwe ya site imwe unyuze hariya ushobora gufiltra iriya igihugu kimwe DRC site imwe ugahita ubona amadata ajyanye n'igihugu kimwe kuko harimo ibihugu biriya byose harimo ibihugu kimwe bibiri bitatu bine bitanu bitandatu ibihugu bitandatu n'amadata yabyo n'ibikoresho byabyo ushobora kuvuga ngo reka nige ku madata y'igihugu kimwe ukanyura hariya kujya kwiga ku madata y'igihugu kimwe urumva bitandukanye no kuba waba ufite ya tableau ifite ibihugu byose bitandukanye kandi ku bikoresho byose synthetize ushobora gufiltra cyangwa gukoresha filter kuri program zira program urabona dufite program eshatu urabona twatoranije igihugu kimwe noneho dushobora no gutoranya program imwe tunyura hariya kwa karaga fresh ko kuri program ko gufiltra program tukitoraniriza iriya programming twatangiranye ariya amadolari twakira ariya amadolari muri ya periode dukonsoma ariya amadolari none periode yarangiye dufite ariya dushobora guhindura program nayo tukayigaho iriya program dufitemo biriya bikoresho amafaranga twatangiranye ya biriya bikoresho ntariya kuriya none kuri ya program dushobora gutekereza kuri ya program yo mu kindi gihugu cyangwa se mu bihugu bibiri Kenya Rwanda reka dutekereze kuri gihugu kimwe ku gihugu kimwe kiri ya program ukabitekerezaho ukagerageza gutekereza kuri aya madata Excel ifite ibyiza byinshi ifite ubuhanga bwinshi bwagufasha kwanaliza raporo bwagufasha mu kazi kawe ka buri munsi bwagufasha gufata icyemezo kigendeye ku madata wizeho neza atari ugupfa gukora ubundi buryo ni ubwo gukoresha pivot ushobora gukoresha pivot table cyangwa pivot chart ujya gukoresha uburyo bwa pivot ujya kuri insert ukirika kuri titre ya tableau ukajya kuri insert ukajya kuri pivot table tugiye gukoresha pivot table
ukajya kuri pivot table bakakubaza niba ushaka new worksheet ugakora okay bakaguha table imeze kuriye none ukajya gufiltra ukurikije ari ama pivot table field izi fields zigufasha gufiltra icyo ushaka tuvuge dore site cyangwa site dore program item description amadolari watangiranye received bakaguha tablo imeze kuriye ushobora kuyorganiza neza tablo yawe ugaklika hariya ukanyura kuri classic ugakora okay baka kugeza kuri tablo igaragara neza ibye igaragara neza kugira ngo itablo yawe uyirebe neza uyikoreshe titre zayo zitakora moving zitakora muvuma ukazagera hasi titre zayo zita movinga utazibura kugira ngo titre igume igaragara izagume igaragara ujya kuri home ukajya kuri view ukajya kuri sprite tablo turayigenda ariko titre zayo zitavaho ziguma zigaragara urabona total ku buryo ushobora kubona total ya buri program total y'igihugu cyose ukagenda ubibona bitewe n'icyo ushaka kwigaho n'icyo ushaka gutekerezaho ushobora kwiga site ugafiltra site na programu imwe Pivot table isintetiza tablo nini irimo amadata menshi ukayagira sintetize ukayagira mu buryo buri muri make buri bien représenté muri make mu buryo bwumvikana cyane bikagufasha kwiga kuri data ukasobanukirwa ikibazo kirimo mu buryo bukoroheye ubundi buryo ni uburyo gukoresha pivot table tableau chart ujya kuri insert ukajya kuri pivot chart bakubaza niba ushaka gukoresha new worksheet ugakora okay iyi pivot iragufasha cyane gupresenta amadata mu buryo buri bien synthétisé mu buryo ka bugufi ariko kana presenta tableau chart ga presenta tableau ya yibishushanyo bi presenta ya amadata mu buryo bigaragara neza nabwo cyane ku buryo tubona ikinini igito mu buryo bugaragara cyane mu buryo bugaragara vuba
kugaragara vuba. Ushobora kunyura hariya ari amashati yawe kugira ngo uyahe forme cyangwa utume agaragara neza mu buryo bworoshye kuhita ubona. Ndamwe ashobora kwigira minini. Kugira ngo agaragare cyane. Ari amashati ashobora kuyaha kara. Kamushobora kugira yellow, kamushobora kugira green, kamushobora kugira kagaha ibara ushaka. Ashobora kubiha ibara ushaka. Bitewe n'icyo ushaka kwerekana. Tewe n'icyo ushaka kwerekana. Amashati ushobora kuyaha amabara. Ushobora kubiha indi form. Tuvuge nk'amadolari yarahaje gira periode irangiye ikuriye. Amadolari yakiriwe muri iriya periode ukurikije ibihugu ikuriye. DRC niyo ya mbere. DRC niyo ya mbere. Tuvuge amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe kubigereranya ni kuriya bimeze. Amadolari yakiriwe ku madolari yakoreshejwe. Amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe. Amadolari yakiriwe n'amadolari yakoreshejwe. Ikura byaba bigaragara. DRC, Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania na Kenya. Urabona uramutse umenye uko ushobora gupresenta aya madata ukoresheje pivot table byagufasha cyane gukora analyse y'amadata mu buryo bworoshye. Mu buryo bworoshye. Excel ni nziza cyane kuyikoresha wanaliza amadata mu buryo bw'ubuhanga, ukanaliza ukoresheje ubwenge kandi ukanaliza amadata mu buryo bwihuse vuba kandi ukayanaliza neza. Dukoresha ikoranabuhanga ridufashe kunoza akazi kandi dutange umusaruro mwinshi mu gihe gito. Ikoranabuhanga ni ryo kudufasha kunoza akazi, kadufasha mu iterambere.